Tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva re. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongiye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe indwara zijya zigaragara ku mubiri zitewe n'ibibazo byo mu mutwe, ibyo mu rurimi rw'amahanga bita maladie psychosomatique cyangwa psychosomatic disorders. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Data wera uri mu ijuru, tugushimiye urukundo uhuru tugaragariza icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Uwiteka, hari abana bawe baruhijwe n'ibibazo by'ubuzima kandi bakaba bifuza gufashwa nawe. Ngaho rero umva gusenga kwacu, ubagenderere, ubakize kandi ukomeze kubarindira mu buntu bwawe. Nsenze mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Indwara ziterwa n'ibintu bitandukanye. Hari iziterwa n'uruhererekane rw'amaraso mu muryango, hari iziterwa na za mikorobe zitandukanye, hari iziterwa n'imyitwarire nk'umwanda, hari iziterwa na za virusi, hari n'izo bataramenya ikizitero, ndetse hari n'iziterwa n'ibibazo byo mu mutwe. Aha ndavuga ibijyanye n'imiterere ndetse n'imitekerereze by'umuntu. Nk'uko twabibonye ko ibibazo bibaye byinshi ntibivurwe, bituma abasirikare b'umubiri bacika intege, ubwo umubiri ukagerwaho n'uburwayi butandukanye, cyangwa se ugahura n'ikibazo runaka kikagutera igikomere, noneho ntubashe kukivuza. Hashira igihe umubiri wawe ugatangira kuba ari wo uvuga ko hari ikitagenda. Aha igikomere mvuga ni igikomere cyo mu mutima. Kandi rero iyo umubiri utangiye kuvuga, ntabwo ujye uvuga neza, uvuga ubabara. Niyo mpamvu tugiye kurebera indwara zimwe na zimwe zigaragaza ko hari ibibazo bitagenda neza mu mubiri. Akenshi usanga izo ndwara zibona baziha imiti, ariko bikaba iby'ubusa, ntizikiri. Kuko ikibazo kiba cyaziteye kiba cyaturutse mu mitekerereze, kandi ntabwo baba bavuye ya mitekerereze. Mu yandi magambo, ni ya ndwara iba isa nk'ikimenyetso cy'ikibazo umuntu afite kitagenda mu mubiri, bakaguha umuti
ukawunwa hashi ukawumara ukongera uti indwara yarananiranye ntigikira kandi fata imiti ariko ntago bikira kubera ko imiti rimwe barayiguha ikavura bya bimenyetso urimo kugaragaza ariko ikibazo nyamukuru kigutera bya bimenyetso ntacyo barimo gukoraho ubuganga rero bufite urutonde rw'indwara zashyirwa muri iki gice kugira ngo zivurwe rero neza nuko bisaba kwigishwa ngo umenye umuzi w'ikibazo kwerekwa uburyo bwo kuzirinda ndetse no gukorera ubujyanama ubifite ibyo bizagufasha kubasha guhangana n'ubwo burwayi butewe n'ibibazo bitandukanye byo mu mutwe cyangwa mu mitekerereze ntabwo zose tuza kuzivuga muri iki kiganiro cyacu ahubwo turavuga iz'ingenzi zikunze kugaragara ya mbere tugiye guheraho ni ibishishi cyangwa ibiheri bikunda kuza mu maso cyane cyane ku matama ku gahanga ndetse no mu ijosi bigakunda kuza ku rubyiruko rugeze mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu hari ababifata nk'indwara y'uruhu ariko usanga ibi bishishi bitera ubifite isoni rimwe na rimwe bigatuma ndetse agira no kwiheba kuko aba ageze igihe yumva yarakwiriye kugaragara neza no kubonwa na bose none nicyo gihe afite ibishishi kandi kuri we afata nk'ubusembwa ibyo bishishi ibi rero bigira ingaruka mu gukira kw'ibyo bishishi ubifite se yabikoraho iki ibyo ni ibiheri bitewe n'imihindukire y'imisemburo y'umubiri ntacyo wabikoraho n'imiti usanga abaganga bagerageza gutanga no kugira ngo baturishe intekerezo zawe banagabanye impungenge ariko ntabwo bikira iga kumenya ibyiza cyangwa cyo nakwita kalite nziza ufite abandi bazakubonamo kandi uzerekane nugerageza gufasha abandi ugashyira umutima mu cyanezeza abandi ntabwo uzamara igihe utekereza ibitagenda mu mubiri wawe kandi abakubona ntibabona gusa ibishishi ahubwo babona na bya bintu byiza cyangwa byanjye n'ise kalite nziza ziri muri wowe ibyo bigatuma badata umwanya munini kuri bya biheri ariko kandi ibuka ko ari ibintu bya rusange bitihariye kuri wowe wenyine kandi by'igihe gito bishobora kumara umwaka imyaka ibiri cyangwa imyaka itatu ariko bigashira karaba mu maso kandi wirinde gukoresha amasabune atuma uruhu ruhungabana ugabanye isukari ndetse n'ibinure mu byo urya irinde kugerageza kubimena bya biheri biba byaje udatuma bijyamo umwanda cyangwa mikorobi bikaba byakwangiza uruhu rwawe niba ubona ko bikomeye cyane jya kwa muganga w'uruhu aguhe imiti yakorohereza ariko irinde gukoresha imiti ubonye yose cyangwa iyo urangiwe na bagenzi bawe kuko ntabwo abantu bagira uruhu rumeze kimwe ni kenshi uzabona umuntu abifite wenda wigeze kubigira bikagenda akakubwira ati njye nakoresheje iyi sabune njye nakoresheje aya mavuta njye nakoresheje ibi byatsi njye nakoresheje uyu muti birashira ntabwo abantu bagira uruhu ruteye kimwe niyo mpamvu udakwiye kumva cyangwa gushyira mu bikorwa inama uhawe n'abantu batabyize igihe ubona bikomeye ni byiza kujya kwa muganga akaba ari we ukugira inama akareba niba ari ibishishi cyangwa ibiheri by'ibibazo koko cyangwa nimba ari ibishishi by'ubusore cyangwa nimba ari ibishishi cyangwa ibiheri by'uburwayi indi ndwara igigaragara niyo bita herpes sinzi uko mu kinyarwanda nayita ariko nayo ni indwara y'uruhu ikunda gufata ku munwa hakaza uduheri duto twinshi twegeranye dusa nk'uturimo amazi abantu iyo babonye uwatuzanye bakunda kuvuga ko yatwitswe n'umuriro akaba yageze umuriro w'imbere utagaragaye inyuma niko bakunda kuvuga dukunda gufata ruswa duheri ku munwa ku mazuru ku rurimi tukaryana gatangira nk'ubushye kakazavama akantu k'agasebe gatoya kakamara nk'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri kagahita kuma kuko akenshi gaterwa na virusi kandi iyo gakize ntabwo bivuze ko ya virusi iba yakize mu mubiri burundu ahubwo muzarebe umuntu yakagize anakaza guhura n'ikindi kibazo cyangwa impagarara cyangwa stress cyangwa ibindi bibazo runaka nk'umunaniro mwinshi ibibazo bigukomeretsa umutima cyangwa ibiguhangayikisha usanga agahita kongera kakagira gute kakagaruka ako kantu kitiranye na cya gihe urwaye indwara runaka noneho ukagira umuriro ukaza gushya mu kanwa ukaza no kuduheri dusa nk'utwo ngutwo kuko icyo gihe nyine wagize umuriro utundimo kuvuga rero two tuza
nta yindi ndwara igaragara ufite ndetse nta n'umuriro ugaragara muri rusange wigeze ugira. Wakwitwara ute se? Byigutera ikibazo ahubwo icyo ni kimenyetso cyuko umubiri udafite imbaraga ukeneye kuruhura. Iga kuvuga oya, gerageza kuruhura ubwonko, ukora imyitozo ngororamubiri, urya neza, aha ndavuga kurya neza no kurya imboga n'imbuto, ufate igihe cyo kuruhuka, ibavuze igihe cyo kuruhuka no kuryama bihagije, byibura amasaha 7 ku muntu mukuru, ndetse byaba karusho, uramutse witaruye gato, ukava mu rugo, ukajya ahandi hantu waruhukira, ukamara niyo byaba iminsi 2 gusa, cyangwa 3, ukava mu kazi kawe ka buri munsi, biragufasha. Tsura umubano n'abandi, ugira ubuzima bw'imibanire n'abandi bwiza, nabyo bituma uhindura ibyubamo muri kwa gusabana n'abandi. Indi ndwara ikunda kugaragara ni asima. Asima ni ukunanirwa guhumeka, ukagira ibibazo mu kwinjiza umwuka ndetse no kuwusohora, noneho ugasa nk'aho inzira z'ubuhumekero zifunganye, umuntu agahumeka asa nk'ujwigira ku buryo agerageza gukorora buri kanya ngo arebe ku mwuka wakwinjira. Iyo umuntu rero afite ibibazo bitagenda neza, usanga umubiri uhita utangira kwirwanaho. Iyo atabivuze ngo abisohore muri we, umubiri niwo utangira kuvuga, kandi buri teka iyo umubiri uvuze uvuga uryana ubabara nk'uko twabivuze. Iyi ndwara ya sima ni imwe mu zikunze kugaragara muri urwo rwego. Hari inkuru nigeze gusoma y'umwana warwaraga iyi ndwara, ngo uwo mwana yavukaga mu muryango ubamo amakimbirane, noneho umugabo n'umugore bagahura batongana iteka ryose, kugeza ubwo bananiwe kubana bagafata icyemezo cy'uko batandukana kugira ngo bahane amahoro, umwe agira amahoro n'undi agira amahoro. Uwo muhungu wabo yari afite imyaka 4 gusa, ariko mu myaka nk'3 nibwo yatangiye kugaragaza ibimenyetso by'indwara z'ubuhumekero, bakagira ngo ni ibibazo nk'iby'abandi bana bose bagira, akajya kwa muganga bakamuha imiti bikoroha, ejo bikongera, kugeza ubwo ku myaka 4 byaje gukomera ndetse bivamo indwara kwa muganga bamubwiye ko ari asima. Iyo se na nyina batangiraga gutongana, umwana yahitaga agira icyo nakwita crise, yahitaga afunga, ya asima igahita igaragara, umwuka ugafunga ntahumeke, noneho bose bagahita bareka intonganya bakamwihutana kwa muganga bakamuha imiti, bikamara iminsi nk'2. Buri mubyeyi afite impungenge z'ubuzima bw'umwana, nta wibuka ibibazo byabo bwite, bakabona arorohewe, hashira icyumweru bikongera kutumvikana, bakongera bagatongana, akongera akagira ikibazo gutyo gutyo, kugeza ubwo bagize ikibazo cy'uko bazabyifatamo bamaze gutandukana, kuko mu gutandukana kwabo bari bababwiye yuko umugore ari we wagombaga kujya kubana n'umwana. Noneho se akajya amubona mu gihe cya weekend, ni ukuvuga ku isabato no kwa mbere w'isabato cyangwa kuwa gatandatu no ku cyumweru. Ariko umugabo akagira impungenge cyane ati ko uyu mwana abura umwuka, niba muri mwenyine bizagenda gute ko utazashobora kumufata, kuko iyo yaburaga umwuka byabaga ngombwa kunywa mutwara imodoka undi akagenda afasha uwo mwana, bizagenda bite niba muri mwenyine kutazamushobora, kwa kurusha n'intege ninde uzajya amugufasha kugira ngo mumugeze ku bitaro hakiri kare? Baricaye babiburira igisubizo, bituma gutandukana vuba na vuba baba babyigije inyuma gato kugira ngo rero ku mwana wenda yakuraho gatoya bikaraba ko indwara yakoroha. Ariko uko izo ntonganya zabo zahoragaho, umunsi umwe umwana yagize crise bamujyana kwa muganga, noneho umuganga wabakiraga abona ko bikabije, umwana aza kenshi kwa muganga kandi afite imiti, ashaka kumenya byimbitse nimba imiti ayifata ko bikwiye cyangwa nimba hari ikindi kibazo umwana afite. Noneho mu gihe yaganiraga n'ababyeyi be, barebera hamwe igihe umwana agirira ibibazo byo guhumeka, niba nta kintu kidasanzwe kiba kibanje kuba mu rugo rwabo cyangwa ku ishuri, basanga nta na rimwe aragira crise ahandi hantu aho ariho hose uretse mu rugo rwabo niho agirira icyo kibazo, kandi buri teka mu masaha y'umugoroba. Muganga arebye iyo migoroba yose, ababyeyi basanga buri teka baba batonganye, noneho muganga abasaba ko bakwihangana kugira ngo arebe niba koko kugutongana kwabo ariko gutera umwana ikibazo, abasaba byibura kwihangana
amezi abiri kubwo inyungu z'umwana. Bakamara amezi abiri badatonganye kugira ngo arebe koko ko umwana azagira azamara amezi abiri atagize crise. Biyemeza kubigerageza kuko bose bifuzaga ko umwana wabo yamererwa neza. Ya amezi abiri bihaye aza gushira wa mwana nta crise agize. Biyongeza ukundi kugira ngo barebe koko ko ari byo. Uko kundi nako kurangira umwana atagize ikibazo. Kandi ubundi yarahoraga kwa muganga buri byumweru bibiri. Ubwo bahise bafata icyemezo cyo gushaka uburyo bakemura amakimbirane yabo maze umwana akagira ubuzima bwiza. Asima rero ishobora kuza atari y'uburwayi bw'ibibazo byo mu mutwe. Niyo mpamvu ukeneye kujya kwa muganga ngo barebe impamvu itera ibyo bibazo. Akenshi asima zigendanye n'ibibazo zikunda kuza iyo umuntu ahuye na cya kibazo cyangwa ije kurikirana ibibazo runaka cyangwa impinduka runaka mu buzima. Mu gihe asima zisanzwe ushobora gusanga ari nk'indwara y'uruhekane mu muryango, niba mu muryango harimo umuntu warwaye asima ugasanga mu bana mu buzukuru harimo bazagira icyo kibazo ikajya imufata igihe icyo ari cyo cyose gufatwa kuri asima ntasanzwe gufitanye n'ikibazo cyangwa impinduka runaka. Ufite icyo kibazo se yakora iki? Ni ngombwa ku iteka ryose iyo ugize crise ya asima ugomba kujya kwa muganga ngo baguhe imiti igufasha guhumeka neza, kuko iyo umwuka utarimo kwinjira uko bikwiye bishobora kuba byakuviramo n'urupfu. Ukiga uburyo wakwitwaramo kugira ngo ubashe kwirinda crise. Akenshi agahinda ndetse n'umubabaro bikunda gutuma crise iza, niyo mpamvu ukwiye kubyirinda. Shimishwa n'ubuzima ufite ubu ngubu, irinde guheranwa n'ibyakubabaje cyangwa ngo bigutware umwanya wawe wose. Ahubwo nezezwa n'ubuzima ufite kandi utegure n'ubw'ahazaza kugira ngo nabwo uzabubemo unezerewe. Baho wizeye kandi utegure ejo hawe heza, kuko iyo uheranwe n'ibyakubabaje ntubasha kujya mbere kandi bituma uhora udahumeka neza, bityo ugasanga umwanya wawe uwumariye kwa muganga ntunagira iterambere ryawe bwite ugeraho. Indi ndwara ikunda kugaragara ni indwara y'igifu. Ugasanga umuntu arababara rwose akagira ikirungurira, akagira ububabare mu nda magana hejuru mu gifu. Akenshi bikunda guterwa n'uko iyo ugize ikibazo kigukomerekeje cyangwa wibutse ibyagukomerekeje cyangwa ukagira impagarara nyinshi cyane, akenshi igifu gihita kivubura amatembabuzi cyangwa imisemburo irimo aside, akaba ari ibabaza umuntu ndetse rimwe na rimwe ukaba wanazana udusebe mu gifu. Wabigenza ute uramutse ufite icyo kibazo? Ukeneye kujya kwa muganga kugira ngo bagufashe kuguha imiti yatume iyo aside cyangwa imisemburo igabanyuka ntikomeze kuba yatera ingaruka mu gifu, kandi ukirinda ku buryo bukomeye kuba wagira uburakari cyangwa kuba wagira impagarara, kuko uzi ko iyo uzigize bigutera kubabara mu gifu. Kandi ni byiza kumenya ibiryo urya byagufasha kutababara mu gifu
kuko uzasanga hari n'ibiryo ushyiramo kubera na acide iba yazamutse bikaba byakongerera ububabare. Bimwe muri ibyo biryo bishobora kurinda uruhu cyangwa inyama y'igifu ngo itazamo ibisebe bitewe na acide wagizemo, twavugamo nk'imboga rwatsi cyane cyane hari izitwa brokoli, ntabwo nzi uko mu Kinyarwanda bazita, zikagira umumaro cyane iyo ziriwe zitahiye cyane ngo zishiremo intungamubiri zose. Ukarya n'ibindi bintu byose bituma umusarani uza koroha kandi ukaba mwinshi, ibyo bita ko birimo fibre nyinshi. Ibyo rero ni nk'imbuto, ingano zuzuye kandi n'imboga z'ubwoko bwose, cyane cyane zarwatsi zifite ibara ry'icyatsi nk'uko nabivuze. Ukirinda ibiryo bikomeye. Niba kandi ubwo burwayi bwatewe n'ibibazo by'imitekerereze, ni byiza ko ukora ubujyanama, kuko iyo utagiye mu bujyanama ukoroherwa birongera bigatangira. Iyo uhuye n'ikindi kibazo kigutera impagarara, kora akazi ushoboye, ntushake kukiyahuza ngo ugakore uko byagenda kose. Igihe wumvise unaniwe, ni byiza kugira gute kuruhuka, kuko umunaniro mwinshi nawo uzagutera kongera ikibazo. Gira ibihe byo gukora ubitandukanye n'ibihe by'ikiruhuko. Hari abantu barangiza akazi nimugoroba, ni ukuvuga saa 11, agataha yagera no mu rugo agakomereza akazi mu rugo, ugasanga nta mwanya ahaye umuryango, cyangwa agatinda mu kazi akaba yageza mu gicuku akiri mu kazi. Ihe gahunda ku buryo ukora ibintu byawe byose ku murongo kandi mu gihe cyabyo, ku buryo nta kwirindiriza akazi bikazaba ngombwa ko ugakora ku munota wa nyuma. Kuko ibyo nk'uko twabibonye mu biganiro byacu byatambutse, gukora akazi ku munota wa nyuma bitera impagarara cyangwa stress, bikaba byabyutsa bwa burwayi bw'igifu. Ikindi kandi ukeneye kugira ibyiringiro ko imbere ari heza. Kugira ngo habe heza nuko hategura. Kugira ngo hategure nuko hategurana ibyiringiro. Iyo udafite ibyiringiro uriheba. Iyo wihebye ntabwo ugira imbaraga zo kugira imigambi cyangwa ibyifuzo byo gutegura ejo hazaza, kuko utahabona. Niyo mpamvu rero ukeneye kugira ibyiringiro muri wowe ukirinda kwiheba. You are my strength. You are my strength. You are my hope. You are my hope. You are my everything. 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 I know you are my King. I know you are my Lord. Be my shepherd. I need you every day. Shepherd, I need you every day. Come and take my life, oh Jesus. Come and give me hope, I need you. Bread of heaven, come and satisfy me. Feed my soul till I want no more. Come and lead my way, be my light. Don't forsake me, Lord, be my shelter. Take my hand, lead me safely home. Indi ndwara igikunda kugaragara nakwita indwara cyangwa ikimenyetso no gusoba ku buriri cyangwa kunyara ku buriri ku bana. Ubundi tuzi yuko ku bana b'imyaka 3-4 akenshi baba bamaze kureka icyo kintu cyo gusoba ku buriri nijoro, ariko 70% by'abana bo muri icyo kigero bo barakomeza bakaba bageza ku myaka 5 bagisoba ku buriri. Ariko ubundi hejuru y'imyaka 5 nta mwana warugombye kuba agisoba ku buriri. Yagombye kuba ashobora kuhasoba rimwe na rimwe, nka rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru yacitswe
cyangwa ndiyanyweye ibintu byinshi nabo gasanga ibyo bibaye gake cyane. Iyo rero ni wo ngo wabiretse iyo acitswe gatoya usanga umuryango utamureba neza agaho atotezwa cyangwa agatonganywa. Iyo rero ari ubikora kenshi cyangwa buri munsi ibyo biba bibaye ikibazo gikomeye. Uko gusoba kuburira bikunda kuba ku bana b'abahungu cyane kurusha abakobwa. Akenshi rero umwana wari wararetse gusoba ku buriri ukabona noneho arongeye nyuma y'igihe runaka y'imyaka 2-3-4 ahuye n'ikibazo arongeye atangiye gusoba ku buriri, icyo gihe ugomba kubanza kureba ko nta sano bifitanye n'ibidasanzwe umwana ari gucamo. Ni ukuvuga ngo banzire ko umwana nta ntonganya ziri mu muryango we. Reba ko umwana nta muntu mu muryango we yabuze, ndavuga umuntu waba yarapfuye cyangwa asinziriye umuryango we. Niba ko umuryango utigeze ugira ikintu cyo kwimuka, ni ukuvuga kuva mwari mutuye mukajya gutura ahandi. Niba ko nta mwana wavutse mu muryango, nimba ari umwana wari ufite imyaka 5 atabisobaga ku buriri iyo akurikiwe, ushobora kuba atangira kongera gusoba kuko kiba ari ikimenyetso cy'uko hari kitagenda mu buzima bwe. Kwimuka muvaho mwari mutuye mujya ahandi kuko we abatandukanye n'inshuti ze agiye kongera gushaka izindi. Gutangira sereba icyo gihe bituma umwana kwa gutandukana no kongera kujya mu buzima bushyashya bishobora kumutera ikibazo akaba yatangira gusoba ku buriri. Reba ko nta bitajyanye n'igihe cy'itangira ry'amashuri. Reba ko umwana adafite ikibazo cyo kutitabwaho n'ababyeyi, cyane cyane ibyo biba ku bana barerwa n'abakozi ntabone ababyeyi, agashobora kugira icyo kibazo cyo gusoba ku buriri ndetse agashobora no kubiterwa n'ibibazo yahuye nabyo ku ishuri. Hari n'abagize ikibazo cyo gusoba ku buriri batangiye ishuri cyangwa abagize ibyago by'uko ababyeyi babo batandukana. Akenshi rero umwana ntashobora kuvuga ikibazo afite ngo agisobanure, kandi hari nubwo nawe ataba yumva neza icyo ari cyo. Ubwo rero akenshi akunda kuvugisha ubwo buryo bwo gusoba ku buriri, ntabwo ari ibintu apanga ahubwo ni ibintu bikorwa n'umubiri ubwawo. Ese wakora iki uramutse ufite umwana ufite icyo kibazo? Ni byiza kubanza kumugeza kwa muganga kugira ngo barebe ko nta kibazo afite kubigendanye n'indwara zaba zifata imyanya y'urwungano rw'inkari. Iyo basanze ari muzima rero nibwo utekereza ko byaba biterwa n'ibibazo yahuye nabyo. Mufashe utoza ubwonko bwe kureka gusoba ku buriri, birarushya ariko bisaba ko wigora wowe nk'umubyeyi ukajya umubyutsa ukamuha aho gusoba buri masaha 2. Ni ukuvuga nimba aryamye saa 2 urabara amasaha 2, saa 4 umubyutse, saa 6 umubyutse, saa 9 umubyutse, saa 11 umubyutse, saa 12 cyangwa saa 1 yaba ageze igihe cyo kongera kubyuka agiye ku buzima bukeye agakomeza. Ni ukuvuga ngo ufata icyo gihe cyo kujya ufata buri masaha 2 umubyutsa ukamara ibyumweru 2, none nyuma y'ibyumweru 2 ukazongeraho isaha ukajya umubyutsa nyuma y'amasaha 3 ukazamara none ibindi byumweru 2 ukongeraho indi saha ukajya umubyutsa buri masaha 4 kugeza igihe uzajya umara ijoro ryose atahasobye. Aho kumukubita rero cyangwa kumuha ibihano bitandukanye, mufashe kuko ubwe gusoba mu buriri bituma yitera icyizere kandi ni ikimenyetso cy'ikibazo afite. Noneho niwongeraho n'inkoni cyangwa wongera gukubita cyangwa kumuha ibihano aho gukemura ikibazo ahubwo urimo kucyongera, ubwo rero urumva ko uruhare ari urwawe kugira ngo umutoze uko ubwonko bwe bushobora gutegeka urwungano rwe rw'inkari. Ikindi wakora irinda impinduka za hato na hato, cyane cyane ku bijyanye n'amashuri. Ugasanga umwana ahinduye ibigo inshuro 2, 3, 4. Ibyo bituma umwana ataguma hamwe ntagire n'inshuti, kandi bikamutera guhora yumva ko hagiye kuba impinduka, ntagire umutekano muri we n'icyizere. Guhinduranya abakozi kenshi, buri mezi 4 umukozi yagiye mushyashya yaje, buri mezi 3 umushyashya aragiye undaraje, utinze akamara amezi 6 gutyo gutyo. Izo mpinduka nazo zishobora gutera umwana ikibazo zigatuma ahora agira icyo kintu cyo gusoba ku buriri. Ndetse nawe mubyeyi iboneka nk'umubyeyi nyine ubuhari, uwo mwana akeneye umubyeyi n'urukundo rw'ababyeyi, wimuharira abarimu, wimuharira ishuri. Mugire umutuzo mu muryango, mwirinde intonganya, mwirinde amahane n'amakimbirane. Icyo gihe bizarinda abana kuba bahungabana kandi bitume bigirira icyizere. Hari ubwo abana bafite ikibazo badasoba mu buriri ahubwo noneho bakituma mu myenda, cyane cyane ku bana bafite hagati y'imyaka 5-12, kuko abato kuri bo iyo bitumye ni ibisanzwe, ariko iyo barengeje imyaka 5 ntabwo bisanzwe ko umwana ugize imyaka 5 aba akituma mu myenda, abamaze kumenya kugira isuku ku bijyanye no kwituma.
kuko yabishatse ahita asaba aho kubikorera akavuga iyo rero abikoze mu myenda rimwe kabiri gatatu cyo gihe kiba ari ikibazo afite ikibazo rero abo bana babikoze barebwa nabi nabo muryango kandi bagafatirwa ingamba zikaze mu bijyanye n'ibihano ibyo sibyo ahubwo ufite iki kibazo mwegere umufashe kuko ni kimenyetso cyuko hari kitagenda mu mibereho ye ubanze umenye icyari cyo umufashe n'uburyo ki mwagikemura irinde kumutera impagarara mumureba nabi cyangwa mumuhe ibihano niba anabikoze ari ku ishuri ni byiza gusobanurira abarimu ko afite ikibazo ndetse agashakirwa indi myenda y'ishuri yo kuba yahindura igihe biramutse bimubayeho ikabikwa ku ishuri aho kugira ngo umunyege cyangwa umuteze abandi bana cyangwa mumutoteze mu biryo mu mugaburira mwirinda gushyiramo ibituma yituma byinshi nk'imboga n'imbuto kugira ngo bigabanure kwa gushaka kwituma ako kanya ariko rero ikindi kibazo kiri aha ngaha nuko umwana wese kugira ngo akure neza akeneye imboga akeneye n'imbuto ni byiza rero gushaka uko mukemura ikibazo kimutera kwituma mu myenda kuruta uko mwahindura indyo ye hari n'ibindi bitandukanye bishobora kugaragara cyane cyane kuri bano bana barimo guca mu bibazo nko kuba yarya urutoki ataryaga intoki kuba yakongera amaze kumenya kugenda kubungira gutangira agakambakamba bintu nk'ibyo ngibyo bituma asubira inyuma niyo mpamvu rero umwana ugize ingaruka cyangwa ibintu bitandukanye ku mubiri cyangwa ibibazo n'umuntu mukuru wese akeneye kubanza kujya kwa muganga kugira ngo banze barebe ko uburwayi afite ntawe buhuriye n'uburwayi busanzwe basanzwe bavura kwa muganga cyangwa ko ari uburwayi bujyanye n'imitekerereze iyo basanze uburwayi bujyanye n'imitekerereze uwakeneye ubufasha ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe igakwigirira icyizere kandi kwemera kwawe kuzagufasha cyane gukingira ibibazo bitandukanye mu gitabo cy'imigani umwami Salomo yanditse mu gice cya 17 umurongo wa 22 ngo umutima unezerewe ni umutima mwiza ariko umutima ubabaye umutera konda ikiganiro cyacu kirangiriye aha naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara dusenge Uwiteka Mana nziza nkweretse umwana wawe wese umurikiye kunyakira amajwi ye kandi akaba afite ikibazo kimuremereye ngo umubere igisubizo umufashe umwunganire maze umukize asubirane umunezero wifurizaga umwana wawe wese maze anezerwe afatanye n'abandi bera bose gushima urakoze ko utwumva kandi ukadusubiza nyamaje mu izina ry'uwaducunguye Yesu Kristo amen tekereza neza Ese bireba ndaye nawe birakureba umba re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4